Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye. Turi ku mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu, turi ku itariki ya 28 kwakira 2023, aho tujye kugaruka kuri amwe mu makuru akomeje kugenda avugwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'uko bimaze iminsi bigaragara ko hagati ya M23 ndetse na FARDC koroherana bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye, aho kugeza ubu bitangazwa M23 ikomeje kwigarurira bimwe mu bice bitandukanye bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko amarira ndetse n'ibyago bikomeje kugera ku barwanyi bafasha FARDC, by'umwihariko abawazarendo bivugwa ko bafite imyitozo mike mu bijyanye no kurwana. Ni mu gihe kandi kuri ubu bitangazwa ko mu mujyi wa Goma ibintu byakomeye, by'umwihariko ku ruhande rwa FARDC, aho kugeza ubu bitangazwa ko ibitaro byamaze kuzura indembe za FARDC, ndetse kuri ubu bikaba bitangazwa bagiye gufatwa ingamba zikomeye cyane. Mu rwego rwo kugira ngo tubagere ku makuru ya nyayo kandi yizewe, ku murongo wa telefoni turi kumwe na Bwana Omar Shukrani uri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akaba agiye kutubwira byinshi mu bikomeje kugenda bitangazwa, by'umwihariko ku birebana n'abasirikare ba FARDC bakomeje kugenda barembera mu bitaro. Bwana Omar Shukrani, uranyumva? Ndakumva neza. Mwiriwe mute? Turamahoro kubera Imana, turacyahumeka. Ngira ngo nari ntangiye unyumva mvuga ku bijyanye n'abasirikare ba FARDC bari mu bitaro. Ibijyanye n'iyi nkuru ivuga ko ibitaro byuzuye warumbwiye mu mwanya, byifashe bite kugeza amagingo yangaye? Mu by'ukuri ibyo bintu nyine bikubwiye, ngira ngo nkuhe amakuru nk'uko wari wabinsabye kare. Ibintu ngeze ku bitaro ndumirwa, ubwo nari nigiriye mu kazi nyurayo, kubera hari umwana wo muri karitsiye wari ugize ikibazo cy'impanuka, nuko tumujyanayo, ariko ibyo tuboneye kuri ibi bitaro byo akaga gakomeye pe. Bimeze, byagenze bite? Ubu kugeza ubu ngubu ibitaro byuzuye, wongere wumve ngo byuzuye, kubera yuko n'ubungubu ntabwo abantu bakiri kurara mu manoza gusa mu mashambure yabugenewe, ahubwo batangiye no kujya kubakorera amahema, akaba ariyo babavurira. None ibyo bikaba bihuriye he n'ibijyanye n'imirwano imaze iminsi? Imirwano imaze iminsi, icyo nakubwira se wagizemo se abaturage aribo buzi, ubwo ngubwo umwana twari tujyanye kwa muganga batamuvuye, ahubwo batwohereje ku bigo nderabuzima biri hafi aha ngaha, bavuze ngo nibirangiye tumugaruye. Turamugaruye kubera yuko ibitaro bya hano byo rwose, ibitaro by'intara birimo biravurirwamo abarwayi bavuye muri FARDC. Abo ubonye wenda urabona bamerewe bate, cyangwa se ibibazo bafite bizibanze ibikomere bakomeretse mu buhe buryo bukomeye bworoheje? Urumva ibyo nari nkubwiye by'ibijyanye n'abarimo baravurwa, abarimo baravurirwa mu mahema ntabwo ari abasirikare, kuko nibo barimo baragaragazwa, ariko abasirikare bo bari mu byumba, ntabwo dupfuye kwemererwa kwinjiramo usibye babiri. Imodoka treje duhari nabonaga banegekaye cyane, ubona yuko ibibazo cyane cyane bafite n'iby'amaguru, ubundi nawe nari mbonye afite n'ikibazo ku maboko, ubona yuko ukuboko kwe gushobora kuba kwahuye n'impanuka ikomeye cyane, kandi nyine ikijyanye n'amaraso cyo rwose cyo kirimo kirava, amaraso yo rwose baraza bazihirana. Yego, ni bigaragara ko ku rugamba ibintu bitoroshye kugeza ubu ngubu ku bitaro bya Goma, by'umwihariko ibitaro bikuru by'intara, kuba byaba byuzuye ntibishobora kugaragaza ko FARDC yabigiye gutsindwa urugamba, niba benshi mu barwanyi bayo baba bari kurembera mu bitaro, cyangwa se baba bari kugaragara ko benshi bari kuba baza kwivuza. Ntekereza yuko wenda bitaba ari ugutsindwa cyane, kubera yuko ntabwo nabifata nk'impamvu, kuko ubundi ngewe ndi gukeka yuko n'abantu bashobora kuba bari kurwara bakaremba ari abo wenda bariya batazi kurwana bo muri wazarendo, abo wabonye bazanwe baba bambaye uniform ya FARDC cyangwa baba bambaye gisivili? Abo nabonye yambaye umwenda usanzwe, igipantaro cy'igikoboyi,
cyakoze igikweto cyo nicyo nabona ari bya gisirikare Ubwo ni iki ko ariko atari umuturage w'inzirakarengane waba warasubiye mu mirwano? ku muturage ibyo ngibyo ndabona sinabimenya ariko ntekereza yuko umuturage yaza kuvurwa na bene wabo ntiyavurwa n'umusirikare da Ariko abasirikare bafite inshingano zo kurinda bene gihugu ndetse no kubungabunga amagara yabo. Ntabwo byaba ari ibyo ngibyo ariko nabyarega ni ikibazo gikomeye cyane ubundi se icyo mvuga njye kari amahoro wagize ngo ntabaye mu 23 bari kuza kwivuriza igoma yamaye ingari yo yacahije amuhaye mu 23 nigeze mbona none se sa bene gihugu ibitaro ntaba ari iby'igihugu ntibigomba kuvura abaturage bose ibyo ntabwo nabimenya pe ntabwo nabimenya ntekereza ko emuvene turuwa ibyo ibirimo irakora bidashyigikiwe ku buryo baza kuvuza mu bitaro by'igihugu yego wenda tuvuye kuri ibyo bijyanye n'izo nkomere ziri mu bitaro hakomeje kugenda hagaruka ku makuru agaragaza ko FARDC ikomeje kwisuganya by'umwihariko hakaba hakomeje kugenda hasesekara benshi mu barwanyi baba ba Wazalendo ndetse n'aba FARDC biratangazwa ko za brigade zigera kuri 15 General Christian Chiwewe Songesa aherutse gutangaza zaba zaratangiye kugera i Goma amakuru wenda ufite abasirikare bashya baherutse kugera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru amakuru ufite n'ayahe ruka n'abarundi baje ejo bundi bazanywe n'ubwato ngira ngo twari twabagarutseho abandi n'abasanzwe abajya bifukwa ko ari Hibu Special Force haba hari abo wenda waba warabonye abo ngabo bo baraje mu cyumweru cyashize ariko kugenda ubu ngubu n'abandi benshi ndabona keretse nimugoroba ntekereza ko aba ari amapatrouille aba arimo agenda asimburanwa nibwo mbona icyiciro kimwe kivuyeho haje ikindi yego ku bijyanye wenda no kuri uyu mugoroba mu mayira unyuzemo umutekano ucunzwe gute mu mujyi wa Goma kugeza amagingo aya umutekano wo nta kibazo rwose mu mujyi wa Goma turahumeka turakora imirimo yacu uko bisanzwe nta kibazo urebye ubwoba wenda bwaba buri mu mitwe yacu ariko mu muhanda ho nta kibazo mu nzira nta kibazo yego kugeza amagingo ya mu mujyi wa Goma nta rusaku rw'imbunda rugera ruhavugira cyangwa se mu nkengero zaho reka ejo bundi nejo mu masaha ya saa munani nibwo numva twumvaga urusaku ariko kugeza ubu ngubu nta rusaku keretse nyine biri bimaze kumbwira mu kanya kashize ko washobora kuba hari abagiye kuzateresha indege byo wenda tuzaba tureba nimba tuzababwira nitugira igihinduka tubone yego shukurani reka tugushimire cyane urakoze ku makuru tugejejeho murakoze murakoze